Yo Makaririmbo ka Gradine Toto ati Mayday Rasheli twirira shonga ibisanzwe bahise War Machine 2026 filime ya chibi na ahantu hose nimba mwana nayirebye muve kumbeba ati Rasheli mukunzi bikuguyiga ahantu hose kari we wafashe umutima wanjye gutuza bwari mwe urukundo rwambereye nk'umwobo wijimye ucecetse nicayemo yego nibyo ubaye wahuri ariko nje umutima wamvuyemo ati rukundo rwanje byibura nsubiza ndikurira la message comme c'est bleu sans réponse ndakwandikira message zigatikinga kuri WhatsApp uburu ariko ntunsubize abantu barambwira ngo ihangana ukomere uzabicamo ariko impamvu babivuga ntabwo bazi ukuntu umutima wanjye waguye hasi ati meze nk'ugenda mu mujyi ukunyibutsa byose aba ari wowe ariko ntugihari imihanda yose bihamagara izina ryawe na telefone ntukiyitaba ibiri muri silent mode ati sinyisinzira neza no guhumeka mpumeka insigane kubera wowe ati bimeze nk'urusaku rundi mu mutwe ndetse no mu mutima bamiga amahoro ahantu hose ariko amahoro yanze kunzamo ati buri gihe aba ari wowe Rasheli ibigoyo ati ndatabaza Rasheli ahura ibyumve mama ati ubuzima bwarancanze kuva wacece kukanjyana umujunja rukundo rwanjye Rasheli kuva wagenda n'umutima wanjye ntugikora neza ubugingo bwanjye waba wiga umuntu nkawe aho ariho hose basima ikimenyetso ibigoyo ati ndatabaza ibigoyo sigaye mbayo nihishe kubera gukwepa ibibazo by'abantu babambaza batese mwembi babiri mwaratandukanye nkicecekera kubera ko muri cyewe indani hari ikindi kiba kinyica zigendera n'amarira ntagwe n'amaso yanjye ubwayo ntagisesamo amarira urukundo rusa nk'ururi kunshiramo meze nka cya kirahure kimeneka gake gake urukundo rwangize ku kindi kintu Rasheli ni wowe uri gutuma tutaba kumwe ndi mu bantu benshi ariko meze nk'uri njyenyine kubera ko kuba udahari ubwabyo ntago bimfasha ati singisinzira singihumeka byaba ndimukora byaba nijoro umutima ubukumbaza byibura uri nimba uri kunyumva ukuntu umeze Rasheli siga muhamagara Rasheli nta kimwitaba yamufatanye n'umukobwa baryamye Rasheli ni wewe washyize umwanya hagati yanjye nawe bandi mu bantu benshi ariko nkaba meze nk'uri njyenyine kubera yuko kuba udahari nta kintu na kimwe bimfasha Rasheli ati singisinzira singihumeka byaba ku mugoroba byaba mu gicuku umutima uba ukunyibutsa byibura aho uri nimba uri kunyumva reka kwinginze untabare Rasheli okay ndatabaza Rasheli yagifatanye n'undi mukobwa none kiraho kirasavye ati ubuzima bwarancanze kuva watangira kunshecekana Rasheli urukundo rwanjye Rasheli bisa nkaho roho yanjye iri kuva mu mubiri igiye kugushaka
urukundo rwanjye basi magasinye kandi mama ikimenyetso kimwe darira na motema darira no mu mutima apela pase zobima na motema ati mba nacanzwe ndi kuguhamagara echo yokangai Rachel ndi kurira basi nyuma ezali kilo umutima urandemereye Rachel agahinda kari kurya Lecho cyangwa se Rachel mawa mingi ati mbega uburibwe bundimo partout na kei aho cyose bazotuna ngai baba bari kukumbaza oza encore na ye bambaza nimba batese umusore muracyakundana posolo esale makampasi koloba buri cyo basubiza kuko kuvuga ukuri birandya urukundo wampaga ndi hano ndi kugushaka ntava ku bintu nguhiga hose ikibazo n'imihanda imeze nk'ayifunze gusa igihe cyose mba ngufite mu mutima Rachel kabone n'isi yose yanyanga ubizi ko ntawe uzagukunda nk'uko nagukundaga Rachel kubera ko urukundo rwanjye rwari rwihariye ati ndimo ndasaba umufasha ndatabaza agahinda karanyishe mama umutima urandemereye kuva watangira kunshecekana Rachel yagifashe kiri kumwe n'undi mukobwa aragenda aricecekera agiha umwanya none umutima uri kuceceka ati ndi kugushaka ahantu hose Mayday basi byiyumvemo mama ubuzima bwarancatse kuva wancecekana Rachel rukundo Rachel ariko mu izina ry'urukundo basi nzaguma hano urukundo ngukunda ntiruzigera rumvamo ngo rupfe Rachel kibura nugaruka uzansanga aho wansize uzansanga hano kumbe Rachel yiboneye undi mu boyfriend yageze hano utavanga ibintu granide toto rwose nuko gutinda uzi kuzakumburwa ugasanga aribagiranye